Imana iguye inkumi igira gute hari yo kugushyushya Imana iguye inkumi yo kugushyushya yego ija jambo abantu menshi bararyumvisha ariko ari nabantu bagiye barikoresha nk'agatereme nyine kavgata barakore nabo barimo barasaba ngo Imana itange inkumi yo gushyushya nago nari oyi washaka kuvuga ngushye nashaka kuvuga yego Mfite pourcentage y'abakobwa barenga 89% ku ijana. Nanje kuri imbere bimbaho. Batinze gushaka. Bimbaho njya mbibona. Bikubaho. Reka tuve mu kirere cy'umwuka twinjire kuko buri irangingo yo bisaba kujya no mu mubiri. Yego. Right? Right. Ibyo kintu gitwaramo gute kugira ngo no mu gihe gikwiriye natwe tuzambara amakoti. Byose no gusengukana abamazi. Gute. Noneho tuvuye mu gice cyo gusenga kuko ari cy'umwuka ubwo uragerageza waba uri mu mubiri ugasa n'ushyira baro hasi. Gushyira baro hasi si ukureka ngo agukore hose, ukureka ngo agusome mu muhanda, si ukureka ngo aguterure, si ukumusanga muri ghetto. Ahubwo ariko akantu k'akamogi ko wajya kujya kukihumuriza n'amezi najyanjye kuba twafite ahantu kota najyanjye kurwota ariko ngize mbona Ego. Hanyuma Imana yaguhamagaye gute ijya kugwagurikiza kuba umuvuga butumwa bwiza mwana w'umukobwa ukiri muto nkawe. Hey, Zaburi nshya. Bakunze bo Zaburi nshya twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Ndi Plaisir Ntaganzwa ngize umugisha ukomeye cyane wo guhura n'umukobwa umukobwa mwiza cyane umukobwa abantu benshi bazi nk'umukozi w'Imana ariko ntekereza ko rwambere tumwakire kuri Zabonesha nayo mpamvu dufite amatsiko menshi yo kwakira icyo Imana ashyize ku mutima we reka tumwakire adusuze mu izina rya Yesu muraho neza Yesu ashimwe Yesu ahimbazwe amakuru ni meza cyane ndajya gusuza abantu bagukurikiye ndabasuje mu izina rya Yesu amen Imana iba umugisha urakoze cyane witwa nde nitwa Babyeyi Zawadi Georgette ndi umukobwa neranira muri ADPR wow zawa turakwishimiye kuri Zaburesha nanjye ndabishimiye cyane wumva uri proud yo kuba umukobwa ukunda Imana se cyane ya ndi proud yabyo cyane kwa abantu benshi batabyumvara oya nge nyuzwe nabyo Yesu aramaza wenyine amen hanyuma tugize umugisha wo kwakira ntabwo tuzi icyo Imana ashyize ku mutima wawe kuturagira ngo tugushyire imbere y'Imana hanyuma cy'Imana agambiriye abariyo igisoreza muri twebwe reka dusenge mu izina rya Yesu turagushimiye mwa Imana ishobora byose tugushimiye cyane ko uduhaye uburyo bwiza bwo kongera kurya kugaburira umuntu w'imbere cyangwa ubugingo bwacu ndi nyine Imana ishobora byose kugira ngo wowe wemeye yuko ibyo kurya bitunga ubugingo binyura muri Zawadi umukoreshe mwuka wera w'Imana be muri we hanyuma natwe twumvireho kandi tukumvire tumenye icyo ushaka kugira ngo dukomere muri iyi nzira ijya mu ijuru mu izina rya Yesu amen karibu murakoze cyane reka dusangirire hamwe ijambo ry'Imana tujye gusanga mu gitabo cyo kuva ibice 7 turasoma umurongo waho wa mbere umutwe w'ijambo uravuga ngo Mose na Aroni bakorera imbere ya Farawo cya kimenyetso cy'inkoni Uwiteka abwira Mose ati dore nkugize nk'Imana kuri Farawo Aroni mwene so azaba umuhanuzi wawe amen ndumva aya magambo ariyo twaganirira hamwe muri aka kanya kandi nshimye Imana ko yatugiriye icyizere ku ruhande rwanjye ndetse nawe ikakugirira icyizere cyo kumvira ijambo ndagira ngo uko uryumva rikwinjiremo kandi risobanukirwe kuruta umwuka akomeza agenda yahoranye muri wo risobanukirwe wumve ko Imana ikugize nkayo imbere y'abanzi bawe Imana ikugire nkayo imbere ya Farawo uri ku buzima bwawe kare niho nahoze ndi gutekereza kuri iri jambo ndi mu modoka nza natekerezaga ukuntu Farawo Mose yari akomerewe cyane ari kuvuga ngo imbere ya Farawo navuga iki Imana imuhamagara Imana yamuhamagaye nta kintu cyo kuvuga afite cyane ku ijambo ryatubwiye ngo we yaranadidimanga adashobora kuvuga ariko Imana yamubwira ngo nzakurwanaho ntabwo nzatuma umwari imbere ya Farawo ngiye nkugize nk'Imana imbere ye kandi na Aroni mwene so mugize kumuhanuzi wo guhanurira burya nubwo uri mu kigeragezo
nubwo uri mu bibazo, nubwo uri mu rugendo, nubwo uri mu ntambara, ariko Imana hari mwene se yaguteguriye ku ruhande rwawe. Hari mwene se uzakuvugira nubwo utabishoboye. Hari Aaron uri ku buzima bwawe wakuvugira aho utari. Ashobora kukuvugira mu isibo kandi wowe wari uzi ko ntawe ubizi. Hari uwakuvugira mu mudugudu, hari uwakuvugira mu kagari, nubwo nawe utakivugira mu ntara, utakivugira mu karere, ntabwo wagira muri presidansi ngo uyivugire mu nteko, nta muntu hazi wakuvugira hanze y'u Rwanda, ntawe uhari. Ariko Imana yakuremeye Aaron ku buzima bwawe, azakuvugira, azahanurira mu ruhande rwawe, azahanura mu mpano yawe, kuko Imana iguhagurukije wowe nawe. Amen. Amen. Muri aka kanya rero nongeye kwibuka amagambo akomeye. Igihe kimwe twari turimo gusenga, Imana itubwira ikintu cyiza. Nibwira ijambo ryibuka ryanjeho bwa mbere, ibwira abantu twari kumwe ndetse nanjye ndimo, iravuga ngo ugiye kutugira nk'Imana imbere y'abanzi bacu. Hari igihe dusenga ukagira iyerekwa. Umugabo umwe byigeze bimubaho, niwe ari umugani, ari umugore mu ndirimbo ngo agire umugisha wo kwerekwa. Yerezwe ngo yerekwa ahantu hari umworera. Uwo mworera ngo yitegereje asanga urimo kwakamo umuriro, ngo abwira abantu bari bari kumwe, turamwora ndabona ari umunywa y'ikuzimu. Ariko bo bari kumwe aramubwira ngo reka dutitirize Imana dusenge, Imana idusobanure uwo mworera, niba ari uwo kutwica, niba ari uwo kugeragerezwamo, niba ari uwo tuzaruhiramo, Imana idusobanurire. Ngo umwuka wari uza kubagarukaho batinze imbere y'Imana, urababwira ngo nubwo mwabonye umworera, nimwitegereze imbere y'uwo mworera. Ngo agiye kujya mwereka rongera abona, ngabona ngo hino y'uwo mworera ngo hari umusaraba uteze nk'amaboko ugira ngo bakize batarwayo. Aka kanya dushimye Imana, nubwo twamaze igihe turi mu mayerekwa y'inyuma mu mworera, tukajya twereka ibyo nyuma mu mworera, ariko uyu munsi nkuzana ijambo ry'ihumure, nkubwira ngo hirya y'umworera, hino y'umworera, hari umusaraba uguteze nk'amaboko ugira ngo ugukize utagwayo. Umuntu ashobora kugira iyerekwa, ariko uyu munsi ndagira ngo dutangarize aberetswe byinshi ku buzima bwacu, nawe ibyo wari wariyeretswe mu minsi ishize ukereka uwo mworera. Uyu munsi ubitangarize ko ubonye ijambo. Ndagira ngo uwo mworera wari wabonye, uyu munsi utangarize ko byahindutse. Ushobora kugira iyerekwa bwa mbere, uweretswe akabona ko utazashaka, ariko uyu munsi umubwire ngo ngiye mbonye agatimba. Uweretswe ko utazatunga n'igare, mubwire ngo mbonye imodoka. Hari uweretswe ku buzima bwawe, abona ko utazagira n'ikibanza, mubwire ngo mbonye inzu. Hari uweretswe abona ko utabona akazi, mubwire ko usinye na kontra. Uweretswe akabona utakurira, utagira na hano Uganda, utagira na hano Tanzania, mubwire ngo mbonye ngira mu Burayi, mubwire ngo mbonye ngira Amerika. Uweretswe akakubwira ko utazabyara, mubwire ngo ndanamukurikije. Uwagize iyerekwa ku buzima bwawe akakubwira ko mu mibereho yawe utagira na sheze mu nzu, mubwire ngo nzagira intebe zanjye, ngire n'izo mpabandi. Hari aberetswe babona tuzahora duhahira ku kiro, babwire ngo utwaremye stoke mu nzu yacu. Hari uweretswe, aleluya, ndagira ngo ubwire ababonye iyerekwa ryo hirya mu mworera, ubabwire ko hino hari umusaraba uteze nk'amaboko ugira ngo ugukize utagwayo. Iri jambo icyo ndivugiye ni Farawo yerekwa aba Isirayeli, yari yareretswe ko ari abantu bo kwimbata ze, ari abantu bo kumubumbira, ari abantu bo kumwubakira, ari abantu bo kumuvomera, ari abantu bo mbese bakajya barya ari wubagaburiye. Ariko yerekwa arije kuri Mose, ava kurenga kureba kumworera, we areba umusaraba uri imbere, aravuga ngo nubwo wari warabonye iyerekwa ry'uko tuzagukorera, ariko ku buzima bwacu tubonye iyerekwa ko tugiye kuba nk'Imana imbere yawe. Seme amen. Imana ifashe udukurikiye umunsi ubyumve. Imana ifashe usobanukirwe n'ijambo rivuze. Hari Farawo wari uri ku buzima bwawe, yari yaragize iyerekwa ryawe, abona kumworera, abona hari kwaka umuriro, abona ni umunywa w'ikuzimu, ariko imbere yawo, aleluya, hari umusaraba uteze nk'amaboko. Nta yindi roho uri kuje uwo musaraba ni ukugira ngo ugukize utagwayo. Aleluya, aleluya. Icyama haba umuririmbyi umwe niwavuze ngo icyama amaso yanjye hakaba isoko y'amarira, ngo nkaririra umurimo w'Imana, nkaririra abawukorera. Hari abantu benshi mu murimo bagira mu makorari, bakereka iyerekwa ry'umworera, bakavuga ngo muzajya muririmba ku y'umudugudu gusa, ngo no ku cyumweru muririmbe, ngo ariko ntimwajya muri studio ngo mukore amashusho. Iryo yerekwa riri inyuma mu mworera, imbere ku musaraba. Umusaraba uri kugaragaza irindi yerekwa rikomeye. Uzaba korari yagutse, muzaba abahanzi ku giti cya iyerekwa ryo hirya y'umusaraba ni ribi, ryumvisha Farawo ko azagukoresha iminsi yose, ariko uyu munsi iyerekwa riri imbere, imbere y'umworera aha ku musaraba. Hari umusaraba uteze nk'amaboko, uragira ngo ugukize utagwa muri uwo mworera. Mu minsi yashize nibwo nasengaga Imana imbwira amagambo akomeye, impereza iyerekwa ry'agacuma cyangwa igicuma biterwa n'aho uvuka. Igicuma ngo ari igicuma bita ngo kirimo umurando,
igicuma kirimo umurando cyangwa gacuma karimo umurando huko Imana yabimbwiye yanyeretse gacuma kamenetse kubatakazi bavutse vuba cyangwa se bavuka mu mujyi numvise ngo hari n'abaryi ntabire gacuma karimo umurando ni igihe gacuma twese turakazi biri common karameneka iyo ugiye kukadodesha nibyo bita kukarandisha icyo kiraka cyangwa ukiremo baterabo nicyo cyitwa umurando Imana irambira ngo gacuma karimo umurando ntabwo kazahabwa umukwe mbaza Imana ngo bishatse kuvuga iki irambira ngo umuntu ntugatangazwe nuko wamubona yatubuye aje kongera gahanura ntugatangazwe nuko yasamba neje agasubira muri korale ntugatangazwe nuko mushumba gushumbye yagutereta kandi agakomeza yicara ku ruhimbi ntuzatangazwe nuko muvukana yaguhinduka kakubera inyamaswa ntuzigera utangazwa nuko marene wakwaritse wagusabisha kagukosha yahindukira kabari wukuroga ibyo ni ibintu bisanzwe hari uducuma dukoreshwa turimo umurando kera yari taratugeza mu mujyi utwa ducuma turimo umurando wasangaga ako gacuma umwana avuga ngo agiye mu nka kuragira bakavuga ngo najya gutwara amazi ayatware muri ka gacuma karanze kugira ngo adatwara gashya inka kagakubitamo umugeri hagira nk'umuntu ujya mu murima akavuga ngo utwara amazi mu gacuma karanze cyangwa bamwe bayitana na makatsi kugira ngo adatwara gacuma gashya kakameneka ariko bagiraga nk'amahirwe hakagira umuntu uza akavuga ati ngiye uyu mukobwa wanyu nawe mukunze Zawadi ku itariki z'ingenzi amufatira irembo bahitaga bavuga ati twa ducuma twose turanze muduterere hejuru yo ku idari cyangwa mudushyire mu gikari umukwe atazatubona turanze akagira ngo turabakene nico Imana yashatse kumbwira ngo gacuma karimo umurando ntabwo gahabwa umukwe bahitaga bamanura uducuma abana bakiri bato ntabwo babaga batuzi hari ahantu twabaga tubitswa bamwe bahitaga mu idari abandi bakaduterera nk'ahantu mu nguni cyangwa mu ntango utwo ducuma bahitaga batuzana kabone nubwo kaba karimo umusaka nubwo kadakunze gukoreshwa ariko umukwe yaje karakenerwa Imana ifashe babyumva abantu we umukwe yaje agacuma nubwo katakoreshwaga kuko katarimo umurando niyo titiri ituma gakoreshwa mubareke bagende ikivunye abagabo bamwe bigeze bagende ikivunye ngo bambuka inyanja itukura n'Abisirayeli mamazi kwambuka inyanja itukura n'abagore babo ngo bapfa kwambuka n'utatuye n'utabatijwe n'utagiye kunyigisho z'igice na wa wundi utaba muri korali na wa wundi utazi kwanamiza ngo bose barambuka ngo ariko igihe kimwe ibageze kuri Yorodani Imana ibwira Yosua ngo uyu munsi haci buri iminsi itatu amazi si yayane nubwo mwambutse inyanja itukura ariko uyu munsi byahindutse n'ukwambuka ariko amazi si yayane bavuga ngo ni mwiyeze kuko ejo nzakora igitangaza muri mwe amazi ntabwo aba ari yayane birasanzwe ko agacuma kakoreshwa karimo umurando ariko umukwe naza ntabwo kazakoreshwa mubareke baririmbe mubareke bahanure mubareke basenge mubareke baterane n'imirando yabo ibariho usamba nashyirwaho umurando ubeshye hajyaho umurando utubura hakajyaho umurando uwikinisha hajyaho umurando uteka umutwe hajyaho umurando ariko umukwe naza ntabwo kugacuma kazakoreshwa cyo koze ngo abantu bazi Imana yabo kuri iyo nshuro ngo bazaba bakomeye ngo nibamara gukomera ngo bazaba ari gukora iby'ubutwari umuririmbyi abaje mugenzi ngo mbese abatariho umurando badakunze no gukoreshwa hari n'igihe baba batazi mu iri karitsiye batazwi mu muryango batazwi mu itorero ariko ari uducuma tutaranze bizagenda bite umuririmbyi yaransubije ngo tuzahozwa naza aleluya dushira gahinda ngo icyo gihe tuzatunda imiba tunezerewe Imana imfashe mu byumve iyaba wari uzi ko kubutariho umurando wakwawe Yesu nazo uzahozwa uzashira gahinda uzatonda imibu nezerewe upfa kuba uri kwininira mu mutima wawe kumva ugenda urarira ubibira umwami niba ubabazwa n'abarimbuka uzahozwa naza kandi uzashira gahinda uzatonda imibu nezerewe icyama amaso yanjye akabisoko yamarira nkaririra umurimo w'Imana nkajya ndirira aba bantu baririmba nkaririra aba bantu bahanura nkaririra abavuga butumwa nkaririra abapastori niko umuririmbyi yavuze nari ndi kuvuga ku ijambo rivuga ngo Imana ikugire nk'Imana imbere ya Farawo icyo ndiraga kubivugaho ni ikimenyetso utahana yuvuye imbere y'Imana ngo Mose yazamukaga umusozi yajya kubonana n'Imana ngo akagaruka mu ruhanga rwe hari abagirana bakavuga ngo ubu ni ubumana bumuriho n'Abisirayeli bagenzi be n'Abisirayeli abafamiliye be base wabona ba nyirarume bakavuga ngo uyu si Mose tuzi turabona ariho ubwiza bw'Imana umugabo umwe witwa Yosu yigeze azamuka umusozi ngo bari bari mu butayu abona Imana iri kugenda irakuramo ab'ingenzi igenda irabica igenda irabica haravuga ati ko abantu twasezeranye ko izatujyana i Kanani nkaba mbona batangiye gupfa abwira kare bati butwaye dukinzeho iki ngo bazamuka umusozi bageze mu mpinga y'umusozi bagiye gusenga Imana yamubwira ati regabura na Mose ureba nuri ya Aroni ubona nubwo bafite inkoni nubwo bavuga indimi nubwo bahanura ntabwo Kanani bazayegeramo hari abantu tubana Imana aratubwiye ngo ndabahagurukije ariko amavuta yabo atazagera Kanani cyo koze weho numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi
ibyo yagukoreye nurangiza ugire n'icyifuzo usabe n'Imana ibereke yose ndi kuvuga ku kimenyetso cyerekana ko wavuganye n'Imana nuko uba nk'Imana imbere ya Farao ngo yose uw'Imana imaze kumubwira ngo nabandi bari kumwe ntibazagerayo barengeje imyaka 40 simbyibuka neza ariko mbivuzeho ngo nibwo yabwiye yose terega bundi nkwibiye nibanga yose ni wowe uzabayobora ni wowe uzabashuma yose atabazi mubashye njewe simvuga ururimi nta yerekwa ngira ntabwo mba muri korali ndi umunyangice nk'abandi aba bantu nzabayoborane Imana iramubwira terega nubwo ubona uresha ucyo nubwo uciriritse nubwo nta etage ufite nubwo nta modoka utunze nubwo nta kamyo ufite hariya amakontineri bari kuyapakura amajyo nubwo nta byawe bari kudeduwana ni wowe uzabayobora haramubwira ngo ibyo bintu simbisobanukire aramubwira ngo uhereye uyu munsi ukimanuka mu ihema ryawe ukigera mu nkambi ukigera ari mu campings njyewe ndatangira kugukuza mu maso yabo aramanuka ari azamutse nta n'ikiro cy'umuceri amanutse amanuka n'imifuka ibiri kandi itari kigori yari azamutse nta n'imyenda yo kwambaye amanuka ari gukurura valise yari azamutse nta na resepasi afite nta na permis de séjour nta na passeport amanuka ari kuvuga ngo ejo nzajya i Kanombe ntega indege yari azamutse n'amashuri afite yarateye agaciro diplome yarazishyize hasi mu bubiko nk'aho ari ibyangombwa by'ubutaka agaruka ari kuvuga ngo bampamagaye na depoje uyu munsi wa none wowe udukurikiranye muri iri jambo Imana ikwereka igitangaza cy'uko wavuganye n'Imana bamaze igihe baguhanurira ugataha ukabona uri wa wundi ngo urarya ukaburara ngo irarwubatse ukarara hanze ngo irarwubatse bakagukubita ngo irarwubatse umugore akakugira ariko uyu munsi tuvuganye n'Imana iyavuganye nayo kuzabyara nutaha usame iyavuganye nayo kuziga nugenda udepoze Imana imfashe babyumve Imana ikugire nk'Imana imbere ya Farao. Ntabwo nzi Farao uri ku buzima bwawe, ntabwo nzi niba ari umunyarwanda cyangwa ari umunyamahanga, ntabwo nzi niba ari muri Afurika cyangwa hanze yawo, ntabwo nzi niba ari mu kazi ba Farao badusanga no mu kazi Brazil. Abadusanga ahantu hose, Farao ushobora kugenda wagira hano muri kaburimbo itwara imodoka yawe ukamusanga, ushobora kugenda n'igare ryawe ukamusanga, Farao ashobora guturuka muri famiye handi hafi wakwegereye, Farao yaba n'umugore washatse, Farao yaba n'umugabo wagukoye, Farao yaba n'umushumba ugushumbye, ariko uyu munsi wa none, Imana ikomeze mu ruhanga rwawe, Imana ikomeze uruhanga rwawe, Imana ikomeze mu maso hawe, uhita uba nk'Imana imbere ya Farao, wabaye nk'Imana aragutinya, ni handi atangira kuvuga ati uyu munsi ukuntu sisiteme meze ubwo wabaye nk'Imana nkaba ngutinye mwamfashe uyu munsi mukaze ngo twangushye mukagenda mukaba muri Egiputa yanjye mukajya muri Kanani yanyu byibuze ubona ikimenyetso ko Imana iri mu ruhare rwawe ndumva twasenga Imana kuri aya magambo twumvise ariko wowe niwisuzuma wibuke ku cyo nakomojeho kivuga agacuma kariho umurando agacuma karimo umurando ntabwo kazahabwa umukwe kazajya karirimba bati korali ni Antone bagaye mikoro gateri korasi ariko umukwe naza ntabwo kazahabwa umukwe aka gacuma kazavuga indimi bazagatumira kudututi turenze tumwe udukomeye n'utworoheje two mu Rwanda no hanze yarwo ariko umukwe naza ntabwo kazahabwa umukwe agatuti bana wamuhamagara hakuri zaburi nshya ariko ariho umurando akanatubwiriza tugafashwa yavuga indimi akerekwa yahanura bigasohora agacuma karimo umurando twagatwaragamo amazi tukajya kuragira tukanywa ariko umukwe yaza bakagahisha agacuma karimo umurando ntabwo kazahabwa umukwe wagasohoza ukagafatira irembo ukagakwa ukagashyira mu buriri kakakubyarira kakaguhekera ukagatuma ako gacuma kakakwitira kuri mama wawe kakita kuri baramukazi bako ariko umukwe naza karaguciye inyuma ntabwo kazahabwa umukwe hari uducuma twinshi mu itorero turi mu imirando ariko ntabwo tuzahabwa umukwe cyokoze twebweho abamwemeye dutegetswe guhabya mu bandi ibyo yadukoreye wanyemerera muri aka kanya nkugiriyeho umugisha ukaza kudufasha tugasenga Imana tukavuga ngo turagushimye ko utatugize uducuma turiho umurando kandi turagusabye niba hari watubonyeho umurando ugenda uduhanaguraho ibyaha muri mbyavuze ngo umpanagure ibyaha mutabazi ne gupfa nta kindi cyakica umurokore uretse icyaha ahantu uri ntabwo inzara yakwica ahantu uri ntabwo ubushomeri bwakwica ubusiribateri ntibwakwica umuririmbyi yaravuze ngo unyuhagire ibyaha mutabazi ne gupfa mbabarira uyu munsi wa none ucyumvira ijambo wikize umurando wari ukuriho bikurinda urupfu rwari rukwegereye twumvise ubuhanuzi bwo hirya y'umusaraba niko nababwiye mu mworera butubwira ngo murapfuye ngo menemene tekeru farisini niko yavuze ngo ubwami buragabwe twumvise ubutubwira ngo ntituzashaka twumvise ubutubwira ngo ntituzatunga ariko uyu munsi mpinyuje ubuhanuzi bwose bwavuzwe muri ubwo buryo ndaguhanure ngo uyu munsi ubone umusaraba uteze nk'amaboko ngo gukize utagwayo Prezida wadufasha tugasenga Imana muri aka kanya nkugireho umugisha senga rwose ariko mbere y'uko dusenga nagize ikibazo ndavuga niko twagize umugisha wo
hamahirwe n'abantu batagera mu rusengero kumva ijambo ry'Imana. Yego. Ukaba wagiye ukoresha amagambo amwe n'amwe yumvikana ndetse ntiyumvikane neza. Hari n'abantu asobanuye ariko ndavuga nti hari abashobora kuba batayumvishe neza. Agacuma karimo umurando. Reka dusubire inyuma. Watubwiye yuko ngo hari n'abana ngo barye icyarya. Ngo hari abana bavuze ko ngo bajya barya ngo intabire harya. Yego. Urumva ko abantu benshi batumva izo mvugo. Izo mvugo. Agacuma ubusanzwe ni iki? Na basobanura agacuma ni akantu gakoze mu kintu kimera nk'igihaza ariko bita umwungu. Ako kakoreshwa gakera hataraza amajage cyangwa amakaneti cyangwa amajage. Tukagakoresha tunywa amazi, wagakoreshaga utwaramo nk'amazi, wagakoresha gushyiramo inzoga. Ibintu bitandukanye. Abasaza benshi bakunda gukanyweramo urwagwa. Urwagwa nanjye nje vuba sinabibonye ariko. Ngira ngo akumva nk'uko arumvikanye. Hanyuma umurando. Umurando nabivuzeho nabasobanuriye y'agacuma kamenetse. Ntabwo bavuga ngo bagiye kugasudiza. Ntabwo bavuga ngo bagiye kukadodesha. Baravuga ngo bagiye kukarandisha. Kukarandisha. Ye, none icyo kirakabateyeho cyangwa icyo kiremo. Urabona nk'uyu mufuka uri ku mwenda wanjye worosheho. Kuno borosheho babyita ngo ni umurando yari ku gicuma. Ubwo agacuma karanze ni agacuma kadoze. Bivuze ngo ni nk'uko twavuga ngo ni agacuma gafite inenge. Yego. Sibyo se gafite inenge mu buryo bwumvikana. Yego. Hanyuma ratubwira ngo ako gacuma ngo iwanyu ngo mu rugo mu busanzwe bagakoresha bate? Bagakoresha umuntu ukeneye akacuma kamenetse karanzwe. Umuntu wese ukeneye niko akoresha. Niko bakoresha cyane. Cyane cyane. Ugiye mu murima, ugiye mu nka, ugiye kunywa amazi yakuye mu cyumba kimwe ajyana mu kirindi. Ujyana ako akoresha umushyitsi udashamaje, ni zawadi waje iwabo, ni Perezida wasuye zawadi umuvandimwe, baguha mu gacuma karanze kukuru wacu. Yes. Yeah. Hanyuma noneho uratubwira ngo iyo umukwaje. Utwo ducuma baraduhisha. Kuko bagaragaje ko uducuma turanze, bavuga ko nta ducuma dushya duhari. Bakabacishwa mu ijisho bakavuga ngo murakenye. Yego. Utwa muraduhisha rero mukazana twa tundi dushyashya nubwo tutigeze dukoreshwa cyane. Yego. Yego. Biravuze ngo nubwo ushobora kuba udahanura mu iteraniro ryo ku cyumweru, ushobora kuba utazi hano kuri Zaburi cyangwa utubwirize, ushobora kuba utari no muri korali, uyirimo utashobora no kwantona. Kandi hari abigo bariyereza n'imbuga nkoranyambaga zigahurura, hari abavuga indimi bagahanurira u Rwanda n'amahanga, ariko ukazatungwa no kubona yarahanuraga yarayasambanye, ukabona yarazaga hano ukamutumira ukamurarika agahanura, ukabona birasohoye akabwiriza abantu bagafashwa komantari bakazishyiraho, ariko wenda yaraye muri buwate cyangwa se yarariye inzoga, buri wese agira iyo amenya bitewe n'icyapa yabonye. Ugasanga uwo wese ari kuza hano akatubwira Imana, ariko hari ahandi yaraye. Cyane ko bavuga mwami mwami twese atari ko tuzinjirayo. Uzi ko hari umuvuga w'ubutumwa wigeze kubwiriza yanyweye urumogi. Wabona ari seriye ukagira ngo ni umwuka wamufasha, ariko urumogi rwamujyanye kure. Naga gacuma kari mu rando kazahabwa. Urakoze cyane. Yabwirije neza pe. Ijambo ryiza cyane. Ni ka gacuma karimo umurando. Karimo umurando kakoreshwa cyane, ariko umukwe naza tuzahishwa. Cyo kuze ngo twebweho tuzahozwa naza. Tuzahozwa naza. Yeah, dushira gahinda. Amen. Amen. Reka mbanze ngusabe usengere abantu biyumvise muri abo bantu bameze nk'uducuma turimo umurando. Yego. Tubanze tubasabire imbabazi. Umuntu wumva umutima w'umushinja icyo cyaha akayumva ashaka guca bugufi kugira Imana imubabarire. Namenye neza ko ari Imana yacu, ari Imana ibabarira, nta zindi protocol. Ni Imana ibikira abantu bayo imbabazi. Ikakubikira imbabazi igategereza kuzaza uza kuzakira. Igihe uzageza kuzakirira ikagutegereza. Ahari uyu munsi rero hari abakwakira imbabazi z'Imana. Yego. Hanyuma tukaza gusenga ngo Imana itugire Imana imbere ya Farawo. Imbere ya Farawo. Ndumva twasengera abo bantu. Yego. Hari abasanzwe baterana bagwiriye mu murimo ari uducuma turimo umurando. Yego. Hari abatarigeze bagira no mu nsengero. Ariko uyu munsi bakaba bumvishije ijambo. Hari na ba bandi bamumenye bakamwizera, bafite na bwa bubasha bwo kwitwa abana b'Imana, ariko bataragiraho Satani atarasa imyambi, handi bagerageza gukora ikizi kibi kikabatanga imbere. Abo bose ndabararitse ndabatumiye, nibaze twikureho imirando Satani yadushyizeho, cyane ko nta cyaha umunyagatulika aravuze ngo nyagasani atababarira. Reka dusenge Imana. Mana yacu, Imana ishobora byose, turagushimye mu izina rya Yesu ko wabanye natwe muri iri teraniro, wabanye natwe muri uyu mwanya. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Hari abantu bumvise aya magambo bumva ari mashya, ariko bumvise ubusobanuro butanzwe bumva barasobanukiwe, bisuzumye bishyizemo igipimo, basanga baratsinzwe n'ijambo. Kandi koko ijambo riratsinda, ntawe ritatsinda. Nanjye jya nsinda, n'uyu tuyoboye jya mutsinda, kuko umurimbyi aravuze ngo
twese nitugira ikiza dukora twibesherejweho n'ubuntu. Ngaho ngwino udukize imirano. Ngaho ngwino ubakize imirano. Aho Satani yabashutse, uyu munsi turababohoje. Twumvaga dushaka kubohoza abo Satani yagize imbata. Ngaho ngwino ubabohore abari mu nsengero, abari hanze yazo, abaguye n'abatarigeze bakumenya uyu munsi bakumenye ko ari wowe watumye Yesu Kristo. Ngaho komeza utugire neza, utubere Imana muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane Yesu Kristo. Tugushimiye cyane ko uri Imana ibasha kubabarira. Turagushimiye. Ndagushimiye cyane kandi kuri Imana ibasha gutanga imbaraga zo kunesha. Amen. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Hanyuma twamenye neza yuko imitima yacu itadushinja ikibi ngo turatinyuka imbere ya Data twese. Twongeye kuza imbere y'amaso yawe. Twumvishije amagambo meza atubwira ngo utugire nk'Imana imbere ya Farawo. Dufite byinshi byatubereye ikigeragezo. Dufite byinshi byinshi byatugize abaretwa. Dufite byinshi byatumye twiheba mu mitima yacu. Ariko aka kanya twongeye kumva ijambo ryawe ridukomeza mu izina rya Yesu Kristo. Farawo ashaka kutubera icyaha cyabashije kutwizingitiraho ku buryo tutabasha kuva mu buretwa bwacyo. Farawo ashaka kuba imiryango yacu. Farawo ashaka kuba abo twashatse. Farawo ashaka kuba abana bacu. Farawo ashaka kuba akazi. Farawo ashaka kuba ubukene. Farawo ashaka kuba ikintu icyo ari cyo cyose. Icyo ari cyo cyose gituma duhana na maganya. Ariko aka kanya ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo. Kuko uri Imana ishobora byose. Kandi kuko ijambo ryawe rirema. Kuko ijambo ryawe rirema. Hallelujah. Reka twese abakwizeye. Utipasa enayi utugire nk'Imana imbere ya Farawo. Reka tugire nk'Imana imbere ya Farawo. Kuko uri Imana ishobora byose. Hari abantu Satani ajya aganiriza akababwira ngo se nawe wamera gutya. Ese nawe ubu washaka koko? Ubu nawe koko wabona akazi? Ese ubu nawe koko wabona imibereho? Ubu nawe koko wajya ugasaba Imana ngo ikugire gutya? Hari n'abantu bajya basenga isengesho ryo kubohora Imana bakabwira Imana ngo Mana iki cyo twara kubohoye ntago wagishobora. Ariko tugire nk'Imana imbere ya Farawo. Kandi urabishoboye mwana. Urabishoboye. Amen. Kuko ijambo ryawe rirema. Turakwizeye kandi turakwiringiye. Ubikorere abagutegereje bose bakwizeye kandi badafite imitima iryarya mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen. Ariko nakomeje kugira amatsiko akomeye cyane avana ariko. Imana ihamagara uko ishatse. Yego. Ariko ukuntu yaguhamagaye ushobora kuba bidasanzwe. Ukuntu yivugira no mu iteraniro ukuntu uba uvugira Imana ntabwo bisanzwe. Wagize umugisha wo kwiga? Yego. Ugarukira mu kangahe? Nararangije ayibanze. Ayibanze secondaire. Wahamagawe ute? Wahamagawe ufite imyaka ingahe? Nahamagawe vuba cyane, dore ndi umunyagice ejobundi 2016. Ejobundi? Yego. Reka reka. 2016 kuri Noeli yamwe nimwe nakiriwe mu itorero rya ADEPR. Nibwo wari uje mu idini se cyangwa uhoze wenda mu. Nabwo hari hashize nk'amezi abiri mbatijwe mu itorero ryitwa Salvation Parish Church Musanze. Ubwo rero nihamitamo gukomereza umuhamagaro muri ADEPR. Yego. Yego. Hanyuma Imana yaguhamagaye gute ijya kuguhagurukiriza kuba umuvugabutumwa bwiza mwana w'umukobwa ukiri muto nkawe? Ndabyibuka njya gukizwa kwemera ko Yesu ari umwami n'umukiza. Na icyo gihe nari umusinzi. Ndabyibuka nanjye nari nasinze. Ninjira mu rusengero bwa mbere, ninjiyemo mfite itabi rya SM, nari n'agacupa mu ntoki nakundaga kunywa sikoraga. Niyo nari mfite, ninjira mu rusengero ahantu rw'Abangirikani. Umuhanuzi umwe yitwa Rudomura, Abanyamusanze baramuzi cyane. Nibwo yanyitegereje arambwira, nari nje gufata urufunguzo mugenzi wanjye yari yajyanyemo kwa kundi umuntu ashobora kugendana n'undi badahuje ukwemera. Nibwo rero Imana yampamagaye kuri uwo munsi. Guhera ubwo nduwe nawe n'uwanjye. None se yagufatishije gute winjiye wasinze ufite itabi ufite icupa ry'inzoga? Yambwiye ijambo rirankurikirana. Yarambwiye ngo nare kujya ninjira mu rusengero nasinze. Ndamutuka, mututse. Arambwira ngo amutuze ngo iki?
ntago nasubira mu bitu nani ngo mbyibuke oya ndiko nziko namubwiye nabe ndamubwira ngo mwara nasaze arambwira ngo uzasare biruta ibyo nasaze ya ijojamurira nkurikirana washize iminsi nangira kugenda ajya gufungwa nkatangira bankirukanwa na leta kubera gusinda gucuruza ibyo byabwenge birangira nyine ibyo byose binyigijeho data arinda bigenda muganyira ibyo nkinye byose zawa nawo ndi bukure kuri utatubwiyano Yesu yagukuye nzagaruka nzagaruka ni gute uracyari mutoya uracyari muto winje mu gucuruza ibyo byabwenge gute no kunywa inzoga no ubuzima ubi wakuriyemo oya nagaruka ubuzima bubi ahubwo ni kwa kunishora kugendana n'ikigare kikakwanduza nagendanye n'abana barabinyonduza nange birangira mbaye siniye kubaruta yuko dawaye mu bibazo wabo ukajya ubicuruza bikavamo se urumugobwa ya bivamo gute se ikintu cyose cyerekeje amaboko kagikorana umwete kirakunda kirakunda yego uwabicuruje nk'igihe kingana gute aguhera 2012 kugeza 2016 mu ntangiro yawe wasafite imyanga nago mbibuka ariko byari mwinshi wari ukiri muto cyane ndatekereza natangiye kubicuruza guhera nko mu myaka 17 kugeza nko muri 20 gutyo yego ukagicuruza bikagenda yego bakanagufata ariko rimwe na rimwe wacuruzagize ibi byabwenge nacuruzaga urumogi na kanyanga na kanyanga hari ari amusanze kabisa ibyo bintu rwose babiri hejuru cyane hanyuma bakanagufunga bakongera bakagufungura yego ababyeyi bawe ya mukuru wanje niwe twari kumwe yarabirebaga kumirwa ariko akiyakira kuko nyine akaje karemerwa yego we nta kibazo yari afite ariko yabikoraga nta kibazo yari afite we wabaga yibereye mu kigare cyawe yego kandi n'urumogi wararunwaga yego cyane ona mwanga iryo jwi ryawe ushobora kuba ririmo n'akantu k'urumogi uranyetse ya byarabaye ariko kuri ubu ndashima Yesu kuva 2012 kugera 2016 nicyo gihe cyo kunywa urumogi no kurucuruza n'ibiki byose oya kunywa urumogi byo n'ibindi biyobyabwenge nabikoresheje kera n'umuto bwanjye guhera nko mu myaka 14 gutyo kuzamura ariko icyo gihe byo nibwo navuye kubigurishwa ahubwo nangira kubiproducinga abandi ukajya unanabicuruza ukabyohereza yego hanyuma se ni wenda gutangira gutyo ukiri muto urihangana kukubaza gutyo hari n'igihe biba ngombwa yuko umuvuga butumwa abantu bamubaza ku buzima bwe kugira ngo bifashe abantu yego kwinjira mu biyobyabwenge gutyo byatewe n'ubuzima bubi cyangwa imibereho bitewe no kubura ababyeyi cyangwa se kutagira ubushobozi cyangwa ni bwa buzima bw'undi ngeso yiza na nyine nabikubwiye no kugendana n'abandi bakanyanduza yego hanyuma urabicuruza bakajya bagufunga bagufunze nka kangaya nago nabitekereza nago nyibyibuka ariko aho meruke yakureba muri agenda nabonaga igeze nka 70 zari nyinshi cyane cyane zaba unteye isoni pe ya kuko na gufungwa mvugana ari ukuvuga ngo bankatiye nambaye iroza ahubwo nakundaga gusinda nkarwana ugasanga niyo ngiye mu kabyiniro on Friday nkarwana bamfungura ku wa mbere nkava ku ishuri narwanye ku ishuri gutyo ya nakundaga kuzira kurwana kugira nk'ibafashe nk'abo bantu bafoye bati niza wadi wadutumye bakantumizaho bakagufunga ukongera bakagufungura nyine bwari bwo buzima bwa buri munsi mana yaraguhaye ariko n'ikintu cy'igikundiro kuko umwana ukiri muto ya nkawe bakombye kuba warakujyanye ahantu mu kigo ngororamuco ku buryo bagushyiraho ku murongo neza barakureba bakakugirira impuhwe bakagufungura ukongera ukasubira muri ibyo ngibyo n'ubw'imana imana ishimwe yakugiriye neza hanyuma mu byo wanyuzemo niza kutigeze unyuramo no muri mu ngeso z'abakobwa babicuruza ingeso z'abakobwa mini wacu bishatse kuvuga iki bose ntiwabyumvishije kwicuruza oh ya ntabwo byo nabikoze ntiwabikoze nagiraga niyo nabyita n'ikibazo ariko ni kwa kundi imana ifata ikibazo ikakikuvunjiramo umugisha njyewe namaraga gusinda numvaga ntarashaka umusore cyangwa umugabo no kunyegera numva ko ari ukunywa tugasinda warageze ugataha nanjye ngataha imana indindira muri ako kantu bituma mbaho ntabaye umusambanyi ntabaye indaya termeza baravuga ngo swingi zawe zari zo swingi zanjye zari urumogi n'inzoga tu kanyana ukiryamira umuhanuzi aragwanurira kubwira ko ibyaguhanurebira utubwira ko byagukurikiranye ikintu ijambo ryagukurikiranye ni irihe no kugira ngo ufatwe neza kuko inshuro nyinshi impamvu tuma tubivuga gutyo ni uko nzi neza yuko harimo abantu badukurikiye banywa urumogi yego barahari harimo abantu badukurikiye banywa inzoga zabagize
chronique dufite abantu benshi babaye indiri y'ubusambanye atari n'indaya nyine akamuretwa w'ubusambanye gusa ariko agashaka gukizwa ariko bikanga kugira ngo ufatwe ko bigoye ku munwa y'urumugi urumva umuntu arakizwa akagira akaba numvuga ubutumwa ariko akomeza akakanywa ya biragoranye byagufashe ariko ku ruhande rwanjye ntago nange uko yakibona kose simbwira wenda bwira udukurikiranye uko yakibona kose abigerageje byakunda ndabyibuka nyizwa ndagiye mbyuka mu gitondo ngiye muri nibature ari umuhungu duturanye muvuze izina baduturanye bamumenye nkagenda nkamugurira itabi rya SM nkamugurira n'urumogi nkaza nkabimuha akabinywa nge sinywe nkumva umwotsi wabyo mara ibyumwe amezi abiri ntari umwe ari ukugira ngo numve umwotsi wabyo kubireka byaranze ariko igihe kimwe nza gusoma ijambo rirambwira ngo nimumenye ukuri ko kuri niko kuzaba batura nanjye ndangije ndavuga ngo namenye ukuri menya ko umuntu wamenye imana atagomba kunywa ibiyobyabwenge atagomba kujya mu businzi atagomba kurwana atagomba kubicururiza ku bandi uko kuri kurambatura nawe ntago wabyishoboza ariko uyu munsi wa none ni wemera ko murindi yavuze ngo ndumva noneho aka kanya Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga uyu munsi ni wemera ko Yesu ukwemera Yesu ko ubuze imbaraga ukajya umusenga iteka ntacyo uzamuburana amen imana ishimwe cyane zaba ufite amagambo meza aryoshye kuryo numva rwose twakwigumanira ariko umunsi wa mbere wumva Yesu yakugezemo byaje gute ndimo kugenda ndimo guhunga abantu kuno nyine bavuga ngo barakora nka operation muri karitsi ndavuga reka ngende batansanga muri karitsi bakamfunga mbangeza ahantu nko ku rusengero ndikumva police ziri gushaho nka hafi baninaze mu rusengero gutyo rwa DPR oya no rwa salvation salvation sanga barimo gusenga nanjye mita nkomerezamo ndasenga ngira n'umugisha nsanga kubateza umuntu batamushyize ku gicinge nabatijwe nk'inkone ya nkone bibiri ivuga nsanga ngo umunsi ariko wa gatandatu ubuganda aribwo babatiza urangira ati nawe nibo byemeye none uyu munsi tujye kubatizwa yego uwo munsi nyine uwo munsi ndagenda ndabatizwa amaze kubatizwa natangiye kozura umwuka ndi mu mazi ntangira guhanura sinawo kugeza no umunsi wagiye uhunga polisi yego niwo wese ukirizwaho ariko Imana ifata neza rwose ariko burya rero Zawadi umuvuga butumwa nawe ariko sinkuyobye ndabize ushobora kuba unandusha ibintu by'Imana buriya waruzi yuko iyo ubwirije umuntu agakizwa bituma ubatiza yego warubizi yego na nibyo niko kwa amacaci atajya byemera kuba batabyemera izo ni doctrine zabo ariko kandi abayoborwa n'umwuka ni abana b'Imana wemera ko bibiri byemera ariko batabyemera cyane ari ngone niba ari Nicodemu na Sonyo Sanga yarabatijwe ko niciraga aho urubanza ngavuga ngo ko nabatijwe nta nyigisho z'igice ntazi umubatizo bibiri iramfasha nsanga hari nabandi babatijwe nkanjye biremewe rwose biremewe nunagera ku muntu ese urabizi ko twemerewe kubatiza abantu turi n'abavuga butumwa ya kwa Yesu dufite ubutware dufite ubushobozi kandi amadini atabyemera none se ngubu mubonye hano mushumba ari kure kandi ukabona uwo muntu ari amahirwe ugize utazongera kumubona wamubatiza kandi amadini aje tubwira ko ari abapasiteri babatiza gusa oya twese twabatiza cyo koze ukamwegereza itorero rikagufasha kumurera Imana igumishe ibyo bintu bw'Imana bigwishuriye Imana ihimbazwe nubona umuntu ufite amahirwe kumubatiza uzamubatize yego rwose hanyuma mbere yuko tugana ku musozo rero wuzuye umwuka wera bamaze kukubatiza utangira no guhanura ufatiraho ese wese wambara imbaraga ndagira ngo ibintu bitubwire neza nk'umuntu ushaka gufasha abantu yego ntabwo abantu nabo bavuga ko bari mu kirere bavuga ati gutya na gutya njyewe nagize umugisha ntabwo nzi niba ari rusange nawe nk'uko twakubaza ukaba waragize umugisha wawe njye uhereye ku munsi namwemereyeho kugeza uyu munsi uretse nka kwa kundi wacu ugurayo ndufite nk'umunaniro ukavuga ngo ndyamye nsenze gake mfite intege nke ariko imbaraga nahagurukanye kugeza n'ubu nizo ngifite uko mbonye ubu imbere ya kamera niko nari mbenze mu mazi niko nari meze bukeye bwawe n'umugisha nagize Imana ishimwe cyane ariko akantu k'akamogi ko wajya kujya kukihumuriza n'amezi najyanjye kuba twafite hano kota najyanjye ku rwota ariko ngize mbona atari byo Yesu agenda kumara inyota yabyo gake gake ubu ngo akaruka akanyota ugifite wahoranye nakahe na mbona byose byarahindutse nabaye mushya Imana ishimwe sinyirwana nibyo byari byarambase cyane singisinda nago nyinwe inzoga si urumva ko byarahindutse mbese warapfuye ya narapfuye wakera ntagare nagari unge wakera n'uri Kristo muri nge Imana ishimwe ariko ushobora kujyana amahane mu mwuka yego
Nago kabura. Kaka nuko kurwana karacyara. Nago ari njenge nyine ngo na Petre bageze aba mutwara umwami we. Kahita kurama gakota batari bazi kagafite. Hari dukota twa twicaranye bibaye ngombwa itugakuramo. Sawa, yasajya gufata utazaniga umuntu mu rusengero. Oya nago Imana igidushoboza. Cyane ko imbaraga ushyiramo umuniga, imbaraga washyiramo umukubita, imbaraga washyiramo umubwira. Ntabwo arizo zimubatura baturwa no kuri wamubwiye. Amen. Imana igumugisha mwishi cyane kandi nejejwe no kuganira nawe rwose Imana irushaho kugukoresha no kukwambika imbaraga. Amen. Ariko sindi bure kukubaza n'iki kibazo, dufite abakobwa benshi bagiye bavugira Imana bakaba bakamenyekana cyane bakakora ivuga butumwa ryagutse. Yego. Harabuzi, harabo wabuzi? Ndabazi. Abakobwa bavuga ubutumwa kabisa b'abanyembaraga Imana ikoresha. Ndabazi. Ariko wihangane kukivuga gutya. Abakobwa benshi bagiye bavuga ubutumwa b'umuriro, Imana yishyiraho n'igitinyiro, buri Imana yishyizeho igitinyiro, urabizi? Urakoze kubimbwira. Urabizi cyangwa yereko yishuriwe nona? Urakoze kwerekwa. Hanyuma noneho abo bakobwa bakinyira bakamara igihe kinini bakora ivuga ubutumwa ariko bakaza kugura n'akantu, hari ukuntu Satana agobekamo akantu ugasanga n'abasore barabatinye. No, yagera mu gihe nyine gikwiriye. So byumva se? Bibaho cyane. Byajya mu gihe gikwiriye ugasanga n'uwakagize gutya ngo amwegere agize ubwabase. Zawadi. Mutinyuka nenda muhera hehe. Nanjye bimbaho ariko ikintu namaze kumenya. Uwo muntu nagabari wawe. Baca umugani n'umugani uvanzemo indimi, bakavuga ngo umwana urapfa niwe wamuha kigozi. Aranga gapfa. Uwo musore aramutse ari wawe ntabwo yagutinya, Imana ifite ukuntu ibyoroshye. Yego. Ahubwo impamvu agutinya ni uko Imana iba yabonye imbere yanyu n'ubundi yaba ari uwo kugukereza mu rugendo cyangwa akabona ari igikona cyo kukurembera mu gihe uri kukageza ikirete. Yego. Ya kandi uwawe ari umupfakazi uzakubeshaho. Rero Imana ntago yakemera ko agutinya ari we wawe, yari uwawe. Imana hari ukuntu igenda ibiringaniza. Zaba, hari ikintu ntashaka kuza kwirengagiza. Yego. Mfite porcentage y'abakobwa barenga 89% ku ijana. Nanjye kuri imbere bimbaho. Batinze gushaka. Bimbaho njya mbibona. Bikubaho. Reka tuve mu kirere cy'umwuka twinjire, kuko buriya irangingo yo bisaba kujya no mu mubiri. Yego. Right? Right. Ibyo kintu gitwaramo gute kugira ngo no mu gihe gikwiriye natwe tuzambara amakoti? Byose ni ugusengukana abamaso. Gute. Noneho tuvuye mu gice cyo gusenga kuko ari cy'umwuka, ubwo uragerageza waba uri mu mubiri ugasa n'ushyira baro hasi. Gushyira baro hasi si ukureka ngo agukore hose, ukureka ngo agusome mu muhanda, si ukureka ngo aguterure, si ukumusanga muri geto, ahubwo mu Kinyarwanda ariko ntibabyumve nk'ukundi, ukagerageza kureba icyoroshye. Yego. Icyoroshye mvuga si ukwibebeza, icyoroshye mvuga si ugutereka amaso. Urabona nk'ubu ngubu hari nk'indoro ureba umuntu ukabona, kera bavuga ngo nturebana n'umuhanuzi mu maso, ukabona uri seriye. Ariko ibyo byose ntabwo ariko duhora tumeze, ni umwuka uba hari umwuka twuzura, hakaba n'undi uduhangaho. Yego. Umwuka wuzura ni ukuba urimo iby'Imana muri wowe, umwuka uguhangaho ni cya gitinyiro uba ufite. Ikibazo ahantu kiri rero ni uko cya gitinyiro na wa mwuka muwujyana ahantu hose. Ntabwo ari twese. Oya, none se wabonye ariko uko narindi imbere ya kamera niko nari gutsemeze. Ariko byayemeze rwose. Uragerageza ukabihuza. None ko utubwiye ko birimo biranga muri ino minsi byaba biri guterwa n'iki? Oya, ntabwo biri kwanga kubera ko ntabwo igihe kirarenga ku ruhande rwanjye, ahubwo ndavuze ngo bijya byanga ku bandi njya mbabona. Bijya byanga ku bandi. Ariko nanjye bijya bibaho, ukabona nk'umuntu twagize n'amahirwe yo kwerekwa, ukerekwa nk'umuntu akeneye nimero yawe, ukerekwa yarayitunze ariko akajya yajya kuguhamagara bikanga. Rwaba ukamwica. Yego. Icyo gihe rero umubera amaso, niba yaguhamagaye nimugoroba akakubwira ijoro ryiza, urote neza, nawe mu gitondo ukamwandikira message morning. Murakoze cyane. How's your night? Ukamutinyura nyine da no kwibera amaso. Yes, ukirinda kurenga imbibi zo kuba bavuga bati runaka riteretera cyangwa se ukaba wagira ibindi bintu wangiza, ariko inshuro nyinshi ubwo mba nkagobetsemo kugira ngo utazarangara abatipe twe dutinya abakobwa bagize bakakaye mu bintu by'Imana cyane, noneho gukakara kwabo mu gukorera Imana bakanabizana no hanze, kuko inshuro nyinshi ubwo nibita nabibwira rero n'abadukurikiye, inshuro nyinshi hari n'igihe abivana mu nzu y'Imana cyangwa mu murimo w'Imana akabijyana no mu buzima busanzwe. Niba bibaye ngombwa yuko mujya gusura abavandimwe ugasanga ka kantu uba ufite ku ruhimbi uracyagafite na hariya. Niba
uri mu rugo bisanzwe ni uri mu materano bisanzwe nyiruka bona nuko nko rumeze inshuro nyinshi rero nyine wo ni umuranda bakoga bavuga butumwa dufite imana ubudukize inshuro nyinshi rero nigiye bahita banagwa baragwa yarije kigera arabakobwa nzi benshi bagiye bava mu byizerwa hari umukobwa nzi warukijwe rwose byarangiye yiteretaye umusore umusore muterinda ushobora kubona namuzi amuterinda umukobwa ivuga butumwa ryose yakoze yo yifuza abantu bakiri bato mu gakiza inshuro nyinshi iyo umuntu aguye mu cyangwa icyo ngicyo bahita bagwa nabo ati na runaka twari tuzi nk'ubu ucitswe gato azaba wadukonye ugacoma ku rumogi ho gato naza wadavuze ubutumwa twari tuzi rero urumva ko icyo kintu impamvu nyivuza ni ukugira ngo abantu benshi bameze gutyo base nk'aborohamo gakeya mu buzima busanzwe borohe uriya nanjye nagiye norohamo gakeya kugira ngo mivuze in general kubera ko n'ubwa mbere nkubonye mivuze en general kubera ko nyine mfite ama example y'abakobwa benshi byagiye bibaho gutyo n'abagiye bagwa bakava mu byizerwa kandi bakagusha abantu benshi imbaga y'abantu benshi bakiri bato mu gakiza bavuga ngo runaka nawe araguye nta utazagwa so rero imana ikomeza abakobwa bameze gutyo bahamagaye gutyo nta wabitamo ariko kandi umuntu afite n'uburyo abyitwaramo dufite n'abasore dufite abasore benshi hari umusore ejo bundi werekanwe afite arakuze cyane afite imyaka myinshi cyane ariko kubera igitinyo yari afite mu bintu by'imana umukobwa wese yateretaga n'umubwira ati baya pe yego ariko wamuganiza umukobwa akavuga ati ngewe nkundanye n'uriya musore ntago byavamo bibaho cyane bibaho cyane ngeze nkundana n'umusore ako kantu nkajya ndakanagamo arangije arambwira ngo yango ntago nabana n'umukobwa ureba byose buriya buriya n'akandi ntago ibyo weretswe byose ariko wabimubwira uko wamusengeye ikavuga buriya nunagira nuzagira niyereko ku mukunzi wawe nuko ajya nawe mubwira icyo uceceka ubwo ndi kwatura ahubwo ujya usenga ubwira imana ati mana rero ugenda ucisha muri runaka cyangwa mu wundi muhanuzi ayimubwira ariko kuko ahita gutinya rimwe na rimwe akaba yarajyana amakosa yose urayazi hari n'igihe umuntu amucishamo ukanamubeshwa amubwira ati uzi ko nta bintu imana ijya inyereka kuri wowe sinzi impamvu ibimisha ubundi maso ariko kubwo kugira ngo itorero ryawe uzaryubake neza wari ubizi ko itorero rya mbere ari urugo rwawe kugira itorero ryawe uryubake neza ni uko hari bimwe na bimwe udakoresha nk'impano mu rugo hanyuma imana ikagira inyuza ahandi imana ikugire neza rero tuzishimira kubona imana igukoreye ibirori byiza kandi nanone imana ikomeze kwambika imbaraga ukomeze uyikorere neza kuko ahantu imana igiye gucisha ni ahantu ngiye ntabwiriza buriya ngiye sinabwiriza umuntu ngo areke urumogi gute se ntararonko ntabwo wabishobora ntabishobora se sinabwira umuntu ngo ntukajye ujya mu kabyiniro sinzi n'ingira inzira ijyayo rwose sinabwira umuntu ngo uve ku nzoga urumva inzoga sindanakoraho na gake ariko aho hose kuko hanyuze imana yabizi neza ko ari benshi uzabwiriza cyane cyane abakobwa ejo nahoze nsoma ikinyamakuru kivuga ngo abadamu b'i Musanze barimo baratabaza leta ngo abakobwa b'i Kigali n'abakobwa b'i Musanze ngo wawe mariya abagabo urumva ko ufite akazi kenshi rero kujya kubwiriza bari abantu barimo barakora imirimo idahishimara icyubahiro reka tugushimire cyane yesu aguhe umugisha utwemere rero n'ubutaha tuzagutumiruze ubwiriza ubwoko bw'imana ariko hari ijambo wigeze kubwiriza ndarikunda cyane rivuga ngo imana iguhe inkumi igira gute hariya yo kugushyushya imana iguhe inkumi yo kugushyushya yego rya jambo abantu benshi bararyumvise ariko hari n'abantu bagiye barikoresha nk'agaterime nyine kavuga ati abarokore nabo barimo barasaba ngo imana itange inkumi yo gushyushya ntabwo nari mbese washaka kuvuga ngo iki nashaka kuvuga dufite byinshi byatumye dukonje ngewe zawadi nshobora kubura akazi bikantera ubukonje najya ngera mu bantu ukabona ndakonje ntabwo najya kuri botike ngo buri kintu ndakonje yego imana yiguhaye akazi kaza kagushyushya yego nabisanishaga n'iryo jambo twari twasomye ryo mu bami ba mbere igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa kane rivuga ngo imana yaremeye abagaragu ba dawidi bamushakiye abisagiye umushune mu kazi yego ngo noneho akajya aramushyushya nubwo dawidi atamumenye nicyo nagiye kuvuga rero niko akunda ijambo ry'imana rugereranya n'ibiri kuba ku muntu ngo abyiyumvemo yego guhora urajya gutega hano ku muhanda
katabandigo utega basikebise birya bya gukonjesha ariko imana igwaye imodoka ukagisoka mu gipangu cyawe ugendiye imodoka azari nk'umugashyirwa nico najya kuvuga aha aturaho ku bantu b'imana bugurikiye mu imana iguhe inkumi yo kugushyushya imana iba inkumi yo kubashyushya amen amen reka tugusabe rero uduhe nimero yawe zawa nimero yange kubashaka kumamagara gusengerwa kwatura no kumugura ukunda bana bagugura yego kakara gashyara ndabikunda cyane navuga ubutumwa nzi bakunda aho yangiye nkunda guhugurwa kambwira turabona ari gukanura muri kamera cyane ubutaho ugiye worushya amazi akajambo wavuze naga ari sawa ugakuremo uraniko kabi so abashaka nimero yange ni 078 ntaje ni 078 079 1 1 3 9 5 yego zaba urakoze cyane urakoze cyane reka dusoze rero udusengera usengera abantu b'Imana dufite abantu benshi badukurikiye babashaka kubohoka ariko kandi dufite n'abantu bafite ibigeragezo bimwe byababayeho karandi muri ino minsi tumaze iminsi dufite ijambo turi kugendera muri Zaburi nshya ryo kubohorwa hano bafite ibintu byababoshye yego byabayeho karande bahora bibaza ngo ese nanjye Yesu yangirira gutya Imana ibagire Imana imbere yabyo. Amen. Reka dusenge. Mana mu izina rya Yesu. Aka kanya turabohoje abo Satani yagize imbata, abibyaha byagize imbata, abo ubukene bwagize imbata, abinzara yagize imbata, abo bageragejwe bakaba imbata. Bose ubabohore. Ubushake bwawe muri muri satwaya tuvuga ngo uvuge ijambo rimwe gusa roho yangira akira. Aba bantu gira ijambo bavuga uyu munsi roho yabikire. Urakoze kumvisha gusenga mu izina rya Yesu. Amen.